Ese koko naravumwe, ko mvugwa nanjye nkivuga, ko seka nanjye nkiseka? Mbaze nde, ndeke nde, ndenganye nde, mubaza iki kuko yankoreye iki? Ese nongere ndare rutumba, ndare amajoro n'amanywa, ukwezi gushira ukundi gutaha utambazana 500? Mana yumva gusenga kwanjye, reka nizere ko navumwe ritararengarengera ubuzima bwanjye, maze mirwe nindara amajoro ndonke, ninirirwa nkora amanywa maho ndinde guhora mpagaritse imitima. Ejo ndabaho ne yabaye intero yinkure mu ntekerezo. Fasha nguture intimba ihuriweho na rubanda nyamwinshi. Dore uwatunze ntiyifuza kurekura, uwakoze ntahemberwa ku gihe. Inzira yo gukora ibi ya bugufi, yo guhembwa ikaba miliyaridi y'ibirometero, ndakurahiye. Kera kabaye ntugize ngo ubonye ubutumwa amenyesha guhembwa kuri telefoni, imibare ikisobekeranya, ukumva wakwiyambaza n'abize icungamutungo ngo bakubarire. Ubwo kandi amadene kuri butike narayujuje, nyir'ibyondo nawe arahora ku muryango. Ndazinduka ngenda nkitinza, nkagaruka bwije ngo ndebe ko nasanga yatuje nkatahamo irya none. Telefone nayikuye ku murongo ngo nirinde bamwe bati tugurize, abandi bati turemere mwana, ndabizi waragafashe, turemere unaturangira akazi. Mbega icyo utazi! Umuhungu isi yaramukaranze, iramuhindura, imukanza hirya, imukanza hino, abayeho buhombyi, n'umugurije amwishyura bigoranye. Gusa disi ibi ntibigukange, ahahise hacu niho hatugira abo turi bo. None ubabara ubu bari guhiga ibyishimo, ejo n'ejo wafatira. Kora subscribe kuri iyi channel, sangiza abandi agahinda dusangiye twese. Ngende rubaduka niba ku muhungu wanga ubugwari, umwambi utamikiye umwanzi, udatinya woroshyushya, utabarira mu ba mbere bakamwikanga imirindi atarahagera, bati umuhungu inzovu ibyivanzemo. Nkaba umusizi uhangana ubuhanga, akarara amajoro ahanga, agahura n'ingorane agaharanira guhangamura imitima y'abakunze, imitoma n'uwinangiye akamugarura mu rukundo. Atunkumbuje urwanjye, reka mpamagare urwanjye ruze nuze nkunde gwize ituze. Nawe ujye ubabarira mu rukundo, yumva ibisigo byanjye. Fasha ukore subscribe. Njye ndi igiti kidahundura kitarahaza buri muhinzi. Inganzo yanjye ituma buri muhigi atahana umuhigo, akesa umuhigo yahiganye n'abahiga mu nganzo ngari yanjye itaganzwa, itayoba niyobyowe na rurucantege, kuko iteza intambwe benshi bagana mu byishimo.